umubu w'ingore ku buryo abantu ushaka kubanyunyuzamo amaraso nta bundi bugomo bikorera ahubwo ayo maraso ubu yakeneye kugira ngo ushobore gukuza amagi yawo utatunyunyuje amaraso ntabwo wakororoka iyo umubu w'ingore ukuguyeho ako kanya uhita ukwinjizamo ka gashinge kawo cyangwa se wa mutonzi umeze nk'umuheha aka gashinge urakinjiza neza ukumva neza ko kageze mu ruhu iyo kageze mu ruhu uhita utangira kukazunguza mu ruhu rwawe ushakisha ahantu hari umutsi kariya gashinge cyangwa se kariya gatonzi kaba kifitemo ibyumviro byitwa capteur gustatif ni ibyumviro by'uburyohe bimeze neza neza nk'ibyo dufite ku rurimi bya bindi bidufasha kuri gata kumunyu tukamenya ko ari umunyu tukari gata ku isukari tukamenya ko ari isukari ibyo byumviro biri kuri kariya gashinge kumubu byumva cyane bimwe mu binyabutabire biba bigize amaraso yacu nk'uko natwe twumva ibinyabutabire bigize umunyu n'isukari iyo ugushinzemo agashinge ukumva ubwoko runaka bw'uburyohe cyangwa se ibyo binyabutabire biba mu maraso uhita umenya ko wageze ku isoko ku mutsi ikiba gisigaye ni ugusunika nanone kariya gashinge kakigiramo hasi cyane mu ruhu ubundi ugatangira gukurura amaraso nk'uko bakogota amazi mu kigega bakoresheje umupira umubu ni ukugwaho ukawubona uzawihorere utuze ntunyeganyege uzabona uburyo iyo urimo gukogota amaraso mu mubiri wawe uba urimo kwinyeganyeza nyine bigaragara ko uri mu kazi nutindaho gato uzanabona uburyo akadakawo kagenda kifora kabyimba kandi kubera ko kabonerana amaraso nyine uzabuyabona ajyamo ariko rimwe na rimwe hari n'igihe utazamenya ko urimo kukunyunyuza nibyo kenshi imibu iraturya ntitubyumve hari ubwo ubyuka mu gitondo wuzuye ibiheri imibu yaraye ikurya kandi utigeze uyumva ukagira ngo nuko wasinziriye cyane ntabwo ari byo umubu uba wakuriye ntubyumve kubera ko iyo urimo kukurya ubanza kugutera ikinya nibyo umubu w'ingore iyo urimo kukunyunyuza amaraso ubanza kugutera ikinya amacandwe yawo aba arimo ikinya iyo ukwinjije kariya gashinge mu mubiri mbere yo gutangira kukurura amaraso ubanza kukoherezamo amacandwe arimo ikinya ku buryo nta kintu uza kumva ubundi ugatangira kuzuza inda ntacyo wikanga amacandwe y'uyu mubu kandi abamo ibyitwa vasodilatateur vasodilatateur ni ikinyabutabire gituma umutsi w'umuntu ukweduka ukaba munini ku buryo uhita utangira kunyuramo amaraso menshi bivuze ko isoko ihita yaguka umubu w'ingore ukavoma bitawugoye aya macandwe y'umubu w'ingore kandi abamo ibyitwa anticoagulant anticoagulant ni ikinyabutabire kibuza amaraso kuvura iyi anticoagulant ituma amaraso asukika cyane ku buryo yihuta mu nzira iyo arimo kuzamuka ava mu mubiri w'umuntu ajya mu mubiri w'umubu ikindi kandi mu kukoherezamo iyi anticoagulant umubu w'ingore uba wirinda ko amaraso yavurira muri ka gashinge kawo kakaziba inda yawo iyikuba inshuro eshatu mu bunini iyo umaze guhaga kandi nibwo umuntu atangira kumenya ko hari umubu urimo kumurya ujya kubimenya umubu wahaze ndetse wenda kurangiza akazi kawo wenda kwigendera iyi niyo mpamvu hari imibu myinshi twica ugasanga yari yahaze amaraso impamvu utangira kumva ububabare ari uko umubu uhaze ni uko cya kinya uba waguteye nibwo kiba kigushizemo atari uko igihe cyagenewe kirangiye ahubwo umubiri uba utangiye kukirwanya ni ikinyabutabire kiba cyavuye hanze kikinjira mu mubiri w'umuntu kandi umubiri wacu wubatse ku buryo buri gihe iyo hari ikintu utamenyereye kiwinjiyemo uhita utangira kwirwanaho igihe kiri hagati yo kukwinjizamo iki kinyabutabire no kuba urimo kugukururamo amaraso umubiri uba utaramenya ibyawubayeho ujya kubimenya umubu umaze guhaga umubiri uhita wohereza abasirikare bo kurwanya icyo kintu kiwinjiyemo abo basirikare bagahita bica cya kinya ugahita utangira kumva ububabare ugahita ureba aho hantu hakuriye ugasanga ni umubu wahaze amaraso hatagize ikiwukoma cyangwa se ikiwukanga umubu w'ingore ushobora gukomeza gukurura amaraso mu minota itari mike igihe navugaga ko kukunyunyuzamo amaraso atari ubundi buhemu ahubwo ari ukwirengera nashaka kuvuga ko iyo ukimara kukurya ako kanya uhita ujya gushaka aho utera amagi ni ukuvuga iyo umubu w'ingore ubonye amaraso y'umuntu uba ubonye ibyo kurya by'ingenzi bikora amagi ariyo mpamvu ako kanya uhita ujya gushaka ahantu hari ikidendezi cy'amazi ukahatera amagi ushakisha ikidendezi cy'amazi kiri muri metero nk'ebyiri cyangwa se eshatu uvuye aho waririye umuntu iyo icyo kidendezi kiri iruhande rw'iwawe ubwo nyine hafi y'iwawe imibu iba igiye kuhashyira icyororo niyo mpamvu badusaba kutegerana n'ibidendezi by'amazi
buri gihe uko mu buteye amagi utera hagati ya magi 50 n'amagi 300 nyuma y'iminsi imijyu uteye amagi ahita ameneka hakava mutwana tumeze nk'udushoroga duto cyane tumara iminsi aho ngaho mu kidendezi dutunzwe n'ibyitwa plankton utu n'utunyabutabire duto cyane tubaho tureremba mu mazi y'ibidendezi mu minsi igera kuri 3 twadushorobwa dutangira kumera mababa n'amantene cyangwa se amahemba abiri n'amaguru mu minsi itageze kuri 5 tuba twavuyemo umubu mukuru uhita utangira kubaho mu gihe cy'iminsi iri hagati ya 42 na 56 ku mubu w'ingore cyangwa se iminsi 10 ku mubu w'ingabo nibyo umubu w'ingabo ubaho igihe gito cyane wo ntabwo urya abantu urya ubuki bwo mu ndabo z'ibimera n'andi matemba buzi ibintu bibiri umubu w'ingabo ubaho ushaka mu buzima bwose n'ubuki bwo kunyunyuza n'imibu y'ingore ngo bahuze ibitsina iyo umaze guhuza ibitsina n'umubu w'ingore usigira tumwe mu turemangingo tuzavama amagi ubundi ukipfira umubu w'ingabo umaze guhuza ibitsina n'umubu w'ingore uhita upfa mu gihe cy'umunsi umwe ukurikiraho cyangwa se ntunawugereho ku mubu w'ingore ho nibwo ubuzima uba busa n'ubutangiye kubera ko iyo umaze kubangurirwa uhita ujya gushaka aho unyunyuza amaraso kugira ngo ureme amagi mu nda yawo ubwo ubuzima bw'umubu w'ingore uko bukurikirana uhuza ibitsina n'umubu w'ingabo ako kanya ugahita ujya gushaka aho unyunyuza amaraso wava kunyunyuza amaraso ako kanya uhita ujya gushaka aho utera amagi umubu w'ingore ubaho igihe kinini kurusha umubu w'ingabo kubera ko wo uba ufite akazi kenshi ko gukora hano ku isi ubukeneye iminsi myinshi yo kurema amagi mu nda yawo kuyakuza no kuyatera biroroshye gutandukanya umubu w'ingabo n'umubu w'ingore urebesheje amaso umubu w'ingore uba ari munini kandi ufite antene ndende kandi yuwishe usangamo ingano runaka y'amaraso kubera kunywa amaraso mu gihe umubu w'ingabo wo aba ari muto mu ngano kandi kubera kutarya abantu wo nta maraso ufite mu mubiri ubundi iyo umubu w'ingore uburuma abantu ukigendera bikarangirira aho ngaho hatajeho izindi nkurikizi abantu bari kubyihanganira ariko ikibazo ni uko rimwe na rimwe utera indwara zica 100,000 by'abantu mu isi buri mwaka umubu wo mu bwoko bwitwa Aedes utera indwara yitwa dengue Aedes ni n'umubu bita moustique tigre uyu mubu ni nawo utwara agakoko kitwa chikungunya na kitwa zika la dengue ni ubwoko bw'ibicurane bita grippe tropicale ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ribara ko mwisi abantu 50,000,000 barwariye indwara buri mwaka nk'izindi ndwara nyinshi ziterwa n'udukoko iyi ndwara ya dengue nayo umuntu uyirwaye agira umuriro mwinshi umuntu agacika intege akababara mu ngingo akababara umutwe iyo bigeze ku munsi wa 7 hagaragaye ibimenyetso bya mbere by'iyi ndwara umuntu atarivuza abageze ku rwego rwitwa dengue severe wa muriro umuntu yari afite ugatangira kugabanuka agatangira kuruka agatangira kubabara mu nda agatangira kunanirwa guhumeka mu masaha 24 akurikiraho iyo umuntu atagiye kwivuza udutsi duto two mu mubiri we dutwara amaraso turaturika urwungano nyamaraso rugatangira kunanirwa gutwara amaraso kubera ko hari abarimo guca ku ruhande umuntu agahita apfa iyi mibu y'ingore irya abantu kandi ni nayo itwara agakoko gatera indwara yitwa fièvre jaune ariko cyane cyane iyi mibu itwara agakoko gatera malaria indwara yica abantu bari hagati ya 1,000,000 to 1,300,000 mu isi buri mwaka abenshi muri bo bakaba abana bari munsi y'imyaka 5 kandi hagati ya 80% to 90% by'aba bantu babara bo mu bihugu bya Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara babara ko hari amoko 200 ya malaria ariko twebwe abantu izo turwara ni malaria 5 ubundi bwoko bwa malaria ni ubufata inyoni impongo imiserebanya ubwoko bubi cyane mu itwara udukoko twa malaria n'uwitwa Anopheles gambier uyu ni ufite umubiri ufite ubushobozi bwo kubika agakoko kitwa plasmodium agakoko kica abantu batari munsi ya 1,000,000 buri mwaka ni gute agasimba kangana n'umubu gashobora kubika agakoko kica 1,000,000 y'abantu buri mwaka agakoko gatera malaria kitwa plasmodium kari mu dukoko twitwa parasite parasite ni agakoko kari ko kose kaba hari uko gatuye mu kindi kinyabuzima kagatungwa n'intungamubiri z'icyo kinyabuzima gatuyemo parasite ni icyonyi ariko cyona ubuzima bw'ikindi kinyabuzima aka gakoko ka plasmodium gatera malaria rero kugira ngo kakwinjiremo kavuye mu mubu bisaba ko uwo mubu ukuruma ubu gafite mu macandwe iyo ukurumye kwa kundi kwinjizamo amacandwe arimo ikinya ubwa gakoko kaba kageze mu maraso yawe
akana gakoko bigoye kurwanya kubera ko iyo kakinjira mu mubiri wawe kageze mu maraso gahita gatangira kwihinduranya gahindura imiterere yako. Iyo kakinjira mu maraso kaba kameze nk'inzoka ntoya itagaragara iri mu maraso igende gatura mu mwijima wa nyirukurumwa n'umubu w'ingore. Aho mu mwijima rero niho gakorera impinduka nyinshi mu miterere. Karabanza kagahagarika kumera nk'inzoka kagahinduka akantu kakabumbe akantu kari spherique. Ako kabumbe gahita kihindura mu tubumbe twinshi tukamera nk'akarundo k'utubumbe. Ako karundo k'utubumbe twinshi gahita gashwanyuka utubumbe tukagize tugakwira umubiri wose mu maraso ariko by'umwihariko tukajya mu tunyangingo tugize amaraso twitwa globule rouge. Aho muri globule rouge naho dukomeza kwiyongeramo tukaba twinshi cyane kugeza globule rouge nazo ubwazo zishwanyutse. Ubundi udukoko twa plasmodium twose ntabwo twica ariko igituma tuvamo malaria yica ni ukubera ko tunyangingo tw'amaraso twitwa globule rouge tuba twashwanyutse tugenda tukirunda mu bwonko mu dutsi duto cyane tubaye dutwara amaraso tukaziba amaraso ntatambuke ngo agere mu bwonko. Iki gihe ni handi bavuga ngo malaria yarenze umuntu akajya atangira no kuvuga guzwa. Iki gihe umuntu abafite ibyago byinshi byo gupfa. Uyu mubu ubika gakoko gatera malaria nawo ntabwo barakavukanye ahubwo baragakuye mu maraso y'umuntu ugafite wigeze kurya. Iyo umubu w'ingore uri umuntu urwaye malaria ukamukuramo amaraso ukura muri ayo maraso udukoko tubiri dutera malaria agakoko kakagore n'agakoko kakagabo. Plasmodium y'ingore ni y'ingabo. Utu dukoko akagore n'akagabo iyo tugeze mu mara y'umubu w'ingore hagati yatwo duhita tubangurirana tukororoka aho munda y'umubu nyine. Aho munda y'umubu duhita tubyariramo utuyoka duto cyane twinshi duhita tujya gutura mu macandwe y'uwo mubu ariyo mpamvu iyo ukurumye ukakwinjizamo ya macandwe malaria nyine iba yinjiye. Ibi bivuze ko hari ibihugu byinshi ku isi aho imibu myinshi ishobora kukurya nturware malaria kubera ko imibu yaho itari abantu bafite agakoko gatera malaria bityo iyo mibu yaho ntabwo yanduza malaria kubera ko ntayifite. Mu kwanduza malaria icyo umubu ukora ni ugutwara agakoko ugakura ku muntu umwe ukageza ku wundi gusa umubu bwawo ntabwo ubamo agakoko kica. Icyo ufite ni ubushobozi bwo kubika ako gakoko gatera malaria wo ntupfe ariko twebwe iyo katugezemo karatwica. Malaria hari abantu bayita indwara ishaje nk'isi. Hari ibisigazwa by'umwe mu bami ba Misiri witwaga Tutankhamon byapimwe baza gusanga igihe yapfaga yararwaye malaria. Mu myaka y'1500 mbere ya Yezu batekerezaga ko malaria ari indwara iterwa no kuba ahantu hafi y'ibidendezi by'amazi cyangwa se kuba ahantu hari umwuka wanduye. Malaria banayita paludisme. Mu gifaransa cya kera habagamo ijambo palu ryasobanuraga igishanga. Ijambo malaria ubwaryo risobanura umwuka mubi cyangwa se umwuka wanduye mu gitaliyani. Mu myaka y'1500 nyuma ya Yezu indwara ya malaria yicaga abanyaburayi ku muvuduko nk'uwo yicaho abanyafurika uyu munsi. Mu kinyejana cya 16 nibwo hatangiye ibikorwa byo kujya kuvumbura Amerika no kuhatura. Iki gihe mu gupakira abanyafurika mu mato babajyana mu buretwa muri Amerika bajyanyaga koko gatera malaria muri Amerika nabo batabizi. Mu 1630 umupadiri w'umujezuwite wo muri Espagne witwaga Don Francisco Lopez yavumbuye ko imizi y'igiti cyabaga cyane muri Peru cyitwaga kenkena yavuraga iyi ndwara. Kenkena imizi yayo ivamo ikinyabutabire cyitwa kinine. Abantu barwaye malaria kera bazi ibinini byitwaga kinine. Kera cyane abahinde bigeze kujya bakoresha iki giti mu kuvura indwara zifitanye isano n'umuriro mwinshi mu mubiri. Uyu niwo muti wa mbere wa malaria wageze mu Burayi. Bawitaga poudre de jesuite kabaga ari agafu. Mu 1880 ku nshuro ya mbere umuganga w'umufaransa witwaga Alphonse Lavrin akoresheje microscope yashoboye kubona gakoko ka plasmodium mu maraso y'umuntu urwaye malaria. Mu 1897 nibwo umwongereza witwaga Ronald Ross yavumbuye ko umubu w'ingore wa Anopheles ari ushyira gakoko gatera malaria mu muntu. Uyu munsi ishami rya Loni rishinzwe ubuzima rivuga ko ibihugu bibamo malaria kurusha ibindi ku isi ari Nigeria, Repubulika ya Demokarasi ya Congo, Tanzania, Uganda, Mozambique na Côte d'Ivoire. Birashoboka ko igihe icyo ari cyo cyose muri ibi bihugu buri gihe haba hari umubare runaka w'abantu barwaye malaria. Bivuze ko kuri umwe n'umubu w'aho hantu uba ufite ibyago byinshi ko malaria ikwinjiyemo.
iyi niyo mpamvu uburyo bwizewe bwo kwirinda malaria ari ugukuraho ikiyikwirakwiza imibu. Nubwo buri gihe iyo hishwe imibu hataba hishwe gusa ifite malaria, ariko haba hirinzwe ko yazarya umuntu ufite malaria ukayimukuramo ukayishyira mu wundi, cyangwa sindi ndwara iterwa n'agakoko gashobora gukwirakwizwa n'umubu. Uyu munsi hari ikoranabuhanga rigezweho rikoresha ibyuma bakamenya ahantu hari amagi y'imibu ashobora kuzavamo abana benshi bayo bakahatera imiti. Mu bihugu biteye imbere kuva mu myaka ya za 70 bakoraga ibikorwa bihoraho byo gutera imiti atari mu mazu gusa, ahubwo no mu bisambu, cyane cyane ahantu hakunda kureka ibiziba. Bakoresha ibinyabutabire birimo icyitwa DEET. Iki ni ikinyabutabire kijya ku mubu kikabuza ibyumviro byawo gukora ku buryo udapfa kumenya aherereye umuntu. Gusa iyo hari imibu myinshi, igitekerezo cyiza cyo kuyikingira ni inzitiramibu. Gutera imiti yica imibu ni igitekerezo cyiza, ariko buri gihe ntabwo gitanga umusaruro. Dore impamvu: insecticide cyangwa se ibinyabutabire byica imibu biragenda bikica ubushobozi bw'ubwonko bw'umubu bwo kwakira amakuru avuga aho umuntu aherereye, maze umubu ukicwa no kudakora neza ku bwonko. Buri gihe iyo bateye umuti wica udukoko mu magi no mu bana b'imibu, buri gihe ntihabura imibu mikeya irokoka itishwe n'ibyo binyabutabire. Iyo yarokotse ihita yihutira kubyara abana, kandi mu bana ibyaye buri gihe haba harimo abitwa larve mutante, abana bavukanye impinduka mu miterere ku buryo bataba bameze nk'indi mibu yaba yababyaye yaba niyapfuye. Aba baba bafite ubushobozi bwo kwihanganira bya binyabutabire byishe bene wabo. Iyo habaye ikindi gikorwa cyo kwica imibu, uyu mubu wavutse utandukanye n'indi nawo ntabwo ukorwaho n'ibyo binyabutabire, ukaba ari uvamo icyororo cy'imibu idakangwa n'ama insecticide, kugeza igihe abantu bazabivumburira bagakora indi insecticide ifite ingufu. Kurwanya imibu nibwo buryo bwiza isi yabonye bwo gukoresha mu kurwanya malaria, gusa birasa naho ari urugamba isi itazatsinda ejo mu gitondo, kubera ko hari aho ingufu zishyirwamo zidatanga umusaruro. Nk'uko umuyobozi w'umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus abivuga: since 2000 we have made great progress against malaria. Millions of deaths have been averted, especially among children. Kuva mu mwaka wa 2000 twateye intambwe nini cyane mu kurwanya malaria. Twahagaritse amamiliyoni y'impfu za malaria cyane cyane mu bana. Gusa imibare yavuba y'umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima igaragaza ko ku rwego rw'isi umuvuduko twari dufite wagabanutse. Inkunga zashyirwaga mu kurwanya malaria zaradindiye cyane, ari nayo mpamvu tumaze igihe twibutsa umuryango mpuzamahanga ko turimo kwirengagiza malaria ku kiguzi cy'ubuzima bwacu, kandi nyamara twabonye aho ibikorwa byo kurwanya malaria bitanga umusaruro. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe ubuzima uherutse kwemeza ko Paraguay yaciye malaria burundu. Tugomba gukora ibishoboka byose tukaguma mu murongo wo kurwanya indwara, cyane cyane mu bihugu bifite umutwaro w'iki cyorezo. Afurika niyo yikoreye 90% by'abantu bose barwara malaria n'abicwa na malaria ku isi. Gufasha ibihugu byibasiwe bikwiye kuba ikintu cy'ibanze cyo kwitaho. Ibihugu nabyo bikwiye gufata ingamba z'ubwirinzi zirimo kugenzura no kurwanya imibu itwara agakoko gatera malaria, bagasuzuma abantu ku gihe kandi bakabavura hakiri kare hakoreshejwe imiti ya nyayo. Early detection and treatment with effective medicines. Amahirwe ibihugu byinshi biteye imbere bifite ni uko bikonja cyane, kandi imibu ibika agakoko gatera malaria ntabwo yihanganira ubukonje bukabije. Mu myaka 10 ishize hari ibihugu byabashije gutsinda malaria ku buryo itakiri mu ndwara ziri muri ibyo bihugu. Ni Maroc, Turkmenistan, Armenia, Maldives, Sri Lanka, Kyrgyzstan, Paraguay, Uzbekistan, Algeria na Argentine. Algeria na Maroc ni byo bihugu bya Afurika byonyine byabashije gutsinda malaria birayinesha. Hari umuhigo wo kurandura malaria mu isi yose nibura mu mwaka wa 2030. Abazaba bahari bazamenya niba bizashoboka.